Reka tubasuhuze, tubifurize ibihe byiza, mwebwe bakunzi ba Kwihugura.rw. Ni urubuga rugufasha kwimenyereza amategeko y'umuhanda aho waba warigiye hose. Wowe iyo umaze gusoma igazeti, umaze kwigira mu ishuri runaka, ushobora kwifashisha urubuga rwacu ukimenyereza, ukareba aho uhagaze mbere y'uko ujya gukora ikizamini cya polisi kiguhesha uruhushya rw'agateganyo cyangwa se provisoire. Rero reka dutangire n'ikizamini cy'ibibazo 20. Wowe icyo usabwa ni ugushaka agakayi n'agakaramu, aho utari bwumve ukandika icyo kibazo, ni ugusubiza inyuma cyangwa se ugapozinga cyangwa se ugahagarika bitewe n'ururimi ubyumvamo, hanyuma ukabasha kugenda ukurikirana ikibazo ku kindi kugira ngo hatagira ikibazo na kimwe kigucika. Turagusaba ko uza kureba muri comment section hasi cyangwa se ukareba muri description, turaza gushyiramo link uri bukande kugeze ku rubuga rwacu. Ni urubuga rugufasha rwose, wowe ukoramo konte ukoresheje nimero ya telefone n'ijambo banga gusa, hanyuma ukabasha kwishyura amafaranga 500 aguha ibizamini bitanu ushobora gukora mu bihe bitandukanye. Ikizamini kimwe murabizi kiba kigizwe n'ibibazo 20, gikorwa mu minota 20. Rero wowe ikintu ukora ni uko usoma neza ibyo wabajijwe, ukareba ubumenyi ufite. Sisiteme iguha n'uburyo ureba amanota yose wagiye ugira, ndetse wowe ufite n'ikibazo runaka ushobora kukibarizamo bagenzi bawe bagisobanukiwe bakagusubiza. Reka rero dutangire n'ikizamini giterwa inkunga na Kwihugura.rw. Ikibazo cya mbere kiragira kiti: icyapa gikurikira kivuze iki? Cyangwa se iki cyapa gikurikira kivuze iki? A ntihanyurwa, B birabujijwe guhagarara umwanya munini, C umuvuduko utarengeje, D inzira y'abanyeshuri. Ese wowe ukurikije iki kibazo igisubizo ni ikihe? Igisubizo ni B, kivuga ngo birabujijwe guhagarara umwanya munini. Twagiye n'ikibazo cyacu cya kabiri kigira kiti: ku bayobozi b'inyamaswa zikurura, zaba ziziritse cyangwa zitaziritse, ku cyo zikurura, no ku bayobozi b'inyamaswa zikoreye cyangwa zigenderwaho, imyaka y'ifatizo ni A 12, B 15, C 14, D 18. Ese urabona igisubizo ari ikihe? Igisubizo ni C, bivuze ko imyaka y'ifatizo ari 14. Ikibazo cya gatatu kiragira kiti: iyo igenda mu nzira nyabagendwa, imikumbi igomba kugabanywamo udutsiko tugizwe n'inyamaswa A zirenze 10 kandi dutandukanyijwe n'intera ya metero 10, B zitarenze 20 kandi zitandukanyijwe n'intera ya metero 10, C zitarenze 10 kandi dutandukanijwe n'intera ya metero 20, D zirenze 20 kandi dutandukanijwe n'intera ya metero 10. Igisubizo ni C, kivuga ko zitarenze 10 kandi dutandukanijwe n'intera ya metero 20. Ikibazo cya kane kiragira kiti: iyo hagati y'uruhande rw'imbere rwa rumoroki n'uruhande rw'inyuma rw'ikinyabiziga kiyikurura hari umwanya urenze metero 3, ikibizirikanije kigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Iyo amatara y'ikinyabiziga agomba gucanwa: A agatambaro gatukura gafite nibura santimetero 50 z'uruhande, B itara risa n'icunga rihishije rigaragara mu mbavu igihe ikibizirikanishije cyangwa se ikibizirikanije kimuritswe, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona igisubizo ari ikihe? Igisubizo ni B, kivuga ngo ni itara risa n'icunga rihishije rigaragara mu mbavu igihe ikibizirikanije kimuritswe. Ikibazo cya gatanu kiragira kiti: gushyira mu muhanda ku buryo budasanzwe ibinyabiziga bikururana birenze bitatu bigomba gutangirwa uruhusa, uretse imashini ihinga, iyo zigenda urugendo rutarenze kilometero 25. Ikinyabiziga kibikurura bitwaye ibyamamazwa n'ibindi biteganwa n'iri teka, ariko igiteranyo cy'uburebure bw'ibyo binyabiziga bikururana ntigishobora kurenga ibipimo bikurikira: A metero 50, B metero 35, C metero 25, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni C, bivuze ko ari metero 25. Ikibazo cya gatandatu kiragira kiti: amatara maremare y'ibara ryera cyangwa ry'umuhondo agomba nijoro igihe ijoro rikeye kumurika mu ntera ikurikira mu binyabiziga bifite moteri itarengeje ingufu zigera kuri santimetero kibe 125. A ni metero 100, B metero 75, C metero 25, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni B, kivuga ko ari metero 75. Icya karindwi kiragira kiti: nijoro igihe ijuru rikeye itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira: metero 150, metero 50, metero 20 na metero 10. Igisubizo ni C, metero 20. Reka dusubiremo ikibazo. Nijoro igihe ijuru rikeye itara ribonesha icyapa kiranga nimero y'ikinyabiziga rigomba gutuma izo nimero zisomerwa nibura mu ntera ikurikira: A metero 150, B metero 50, C metero 20, D metero 10. Igisubizo ni C, kivuze ko ari metero 20. Ikibazo cya munani kiragira kiti: birabujijwe kubangamira imigendere isanzwe y'ibindi binyabiziga kubera ibi bikurikira: A kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe, B gucakira feri bidatewe no kwirinda ibyago. A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni A, ano ni mutubarire ni C. A na B ni igisubizo cy'ukuri kubera yuko A bavugaga ko kugabanya umuvuduko ku buryo budasanzwe bibangamira abarimo gutwara ibinyabiziga mu muhanda kimwe nawe, B gucakira feri bidasanzwe cyangwa se bidatewe no kwirinda ibyago. Ibyo byose abashoferi batwaye imodoka cyangwa se abayobozi b'ibinyabiziga bibateza ibyago mu buryo bibatunguye. Ubwo igisubizo ni C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya cyenda kiragira kiti: amatara maremare y'ikinyabiziga agomba kuzimwa mu bihe bikurikira: A iyo umuhanda umurikiwe hose kandi umuyobozi ashobora kubona nibura mu ntera ingana na metero 200. B iyo ikinyabiziga gikurikiye mu ntambwe zitagera muri milimetero 100, keretse iyo umuyobozi wacyo ashobora kunyura ku cyo akurikiye acana azimya vuba vuba amatara maremare. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni C, kivuze ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Ni ukuvuga ngo iyo umuhanda umurikiwe hose kandi umuyobozi ashobora kubona nibura muri metero 200. B iyo ikinyabiziga gikurikiye mu ntambwe zitagera nibura muri metero 100, ndetse iyo ikinyabiziga kigukurikiye mu ntambwe zigera muri metero 100, keretse iyo umuyobozi wacyo ashaka kunyura ku cyo akurikiye acana azimya vuba vuba amatara maremare. Ubwo igisubizo cy'ukuri ni C, kivuze ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya 10 kiragira kiti: kugira ngo berekane ahantu habi cyane hakoreshwa ikimenyetso cy'itara ry'umuhondo rimyasa rivuga uburenganzira bwo gutambuka. Icyo kimenyetso barushijeho kwitonda. Ese icyo kimenyetso gihindura iki ku mategeko agenda gutambuka mbere? A, ntacyo gihindura. B, aho rireba nibo abo rireba nibo batambuka mbere. C, abatwaye ibinyabiziga binini nibo batambuka mbere. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni A, ntacyo bihindura. Ikibazo cya 11 kiragira kiti: ni icyo ugomba gukora igihe wegera ikimenyetso gikurikira kiva mu cyatsi kijya mu muhondo. Tugendeye kuri iyi foto cyangwa se kuri iyi shusho, urabona ari iki ugomba gukora igihe wegera ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo. A, ongera umuvuduko kugira ngo usoze ikoni. B, komeza kuko itara ry'icyatsi rigiye kwaka. C, hagarara niba utateza ibyago. D, komeza ubwitonzi witegura guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Igisubizo ni C, hagarara niba utateza ibyago. Ikibazo cya 12 kiragira kiti: iki cyapa gisobanura iki? A, tanga inzira. B, icyago. C, icyerekezo kimwe. D, ntihanyurwa. Igisubizo ni A, tanga inzira. Ikibazo cya 13 kiragira kiti: bumwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka iguma aho iri aho yaba yikoreye uko yaba yikoreye kose, ku muzamuko cyangwa ku gacuri ka 16%, imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'inyuma n'iyo umuyobozi yaba atarimo. Reka dusubiremo ikibazo. Bumwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka iguma aho iri uko yaba yikoreye kose, ku kazamuko cyangwa ku gacuri ka 16%, imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'inyuma n'iyo umuyobozi yaba atarimo. A, feri yo guhagarara umwanya munini. B, feri y'urugendo. C, feri yo gutabara. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni A, feri yo guhagarara umwanya munini. Ikibazo cya 14 kiragira kiti: umuyobozi w'ikinyabiziga ukurikiye ibinyabiziga bibiri yifuza kubinyuraho, ni iki yashingiraho mbere yo kubanyuraho? Itegereze neza iyi foto. Umuyobozi w'ikinyabiziga akurikiye ibinyabiziga bibiri yifuza kubinyuraho, ni iki yashingiraho mbere yo kubinyuraho? A, agomba kuzinyuraho zombi. B, si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere. C, ibyapa byaho ageze ntibimwemerera kunyuraho. D, imbere hari inzira y'abanyamaguru. Igisubizo cy'ukuri ni B, si byiza ko yazinyuraho atabasha kureba neza imbere ye. Ikibazo cya 15 kiragira kiti: icyemezo cy'isuzuma ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana iki? A, amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi. B, amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. C, imyaka 2. D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo cya nyacyo ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya 16 kiragira kiti: mu gihe ikinyabiziga cyacu bakinyuzeho, A. Tugomba kugabanya umuvuduko. B. Tugomba kongera umuvuduko. C. Tugomba kongera umuvuduko n'ubwitonzi. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo ni A. Tugomba kugabanya umuvuduko. Ikibazo cya 17 kiragira kiti: ikinyabiziga gisobanura, tubabarire, iki cyapa gisobanura iki? A. Utubuye dutaruka mu muhanda. B. Umuhanda urimo amazi. C. Umuhanda unyerera. D. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Igisubizo ni A. Utubuye dutaruka mu muhanda. Ikibazo cya 18 kiragira kiti: ni iki ugomba gukora igihe uhagaze ku muhanda igihe cy'ibihu? Dusubiremo ikibazo: ni iki ugomba gukora igihe uhagaze ku muhanda igihe cy'ibihu? A. Kureka amatara ndanga akaguma yaka. B. Kureka amatara yo kubisikana na kamenabihu akaguma yaka. C. Kureka amatara yo kubisikana akaguma yaka. D. Kureka amatara y'urugendo akaguma yaka. Igisubizo cy'ukuri ni A, kivuga ko kureka amatara ndanga akaguma yaka. Ikibazo cya 19 kiragira kiti, ni ikibazo mutubabarire, ni iyihe mpamvu ituma tugomba kugabanya umuvuduko mu gihe hari ibihu? A. Igihe feri idakora. B. Igihe uhumishijwe n'amatara yo kubisikana. C. Igihe moteri imara ngo izime. D. Nuko biba bitoroshye kubona ikiri imbere. Igisubizo cy'ukuri ni D, kivuga ko nuko biba bitoroshye kubona ikiri imbere. Ikibazo cya 20 kiragira kiti: ikinyabiziga gishya gikenerwa gusuzumwa bwa mbere nyuma y'igihe kingana iki? A. Nyuma y'umwaka umwe. B. Nyuma y'imyaka 2. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Igisubizo cy'ukuri ni B, kivuga ko nyuma y'imyaka 2. Reka tugusabe ukore subscribe kuri Kwihugura Rwa, hanyuma ujye ubona video nziza nk'izi ngizi bigufashe kwimenyereza amategeko y'umuhanda. Si ibyo gusa, turagusaba gusura urubuga rwacu kugira ngo umenye ese ikizamini gikorwa gute, ese ikizamini cya polisi kiba giteguye gute, wimenyereze gukoresha mudasobwa kuko nibyo byiza, akenshi abantu benshi barabikunda. Rero nawe ntucikwe, vuba wimenyereze, dore ko n'abifuza gukorera ku mpapuro nabo iyo witoreje hano kuri Kwihugura.rwa biragufasha cyane. Rero ntucikwe n'aya mahirwe twagushyiriyeho, komeza ubane natwe, tuzajya tugenda tukugezaho video zigiye zitandukanye mu minsi ibiri, gusa nitubishobora turaza guhindura tujye tubagezaho video buri munsi. Murakoze cyane.